si ikibazo cy'umuceri wo mu Tanzania gusa, jya manuka ku isoko urebaho ibirayi bigeze, urebaho ibijumba bigeze, ugereho imyumbati igeze, urebaho ibishyimbo, ibintu byose byose biri kugenda bitumbagira kuri uyu munsi. Gira ngo rero twagiye tubivuga nk'uko turi buze kongera kubigarukaho, ku buryo kugira ngo wumve ikintu neza ugaruka ku ma evenoma yagiye arangira. Ngira ngo mu bushize mwumvise ikiganiro cy'abacuruzi cyangwa se abacuruzi bavuga bati imiceri yacu bayifatiye muri Tanzania, nako bayifatiye ku mupaka, hajeho ingingo nyine, harimo ababa batarumvise nk'ibi bintu turi buze kugira ngo tubigarukemo neza, kugira ngo banze ubyumve. Ariko imbere twajyaga tuvuga tuti nka buriya Tanzania iramutse ifunze umupaka w'u Rwanda byagenda bite? Ifunze umupaka w'u Rwanda n'ibihuza Tanzania byagenda bite? Ngira ngo ibintu, ariko ikigaragara hanga sinzi niba ari Tanzania yafunze cyangwa niba ari u Rwanda rwafungiye abanyarwanda kuzana imiceri ya Tanzania, nabyo byakagombye kuba ari ikibazo. Nanga ndarebera ahantu ibiciro by'imiceri yo muri Tanzania yigeze. Ngira ngo twari tumenyereye imiceri yo muri imiceri inyuranye nko muri karitsiye, hari amakaritsiye menshi nagiye njyamo rwose ndenda nshakisha umuceri, ndeba abantu umuceri waburi, nkabona umuceri wo muri Tanzania warabuze. No mu mujyi naho nigeze kubazayo, bambwira ko araho mbambaje, barambwira bati ufite ibihumbi 50, hari umuceri wo muri Tanzania waguraga ibihumbi 35, 34 gutyo, ari ibiro 25, ubu ngubu bati ugeze ku bihumbi 50 ufite. Ubwo ni wa wundi wari ufite akadepo yabitse, abona cyajya bikomeye abacuruzi babafungiye byakomeye, aravuga turi ya muceri bari kuzana ati buriya uzagura ati bizageraho rwose, ubimari ubiboro, ubu muceri ukomeye cyane. Ngombwira niba wenda yarawuranguye nko mu icyo gihe, ngira ngo hari nk'umuntu twavuganye ujya kurangura muri Tanzania, ambwira ati kurangura muri Tanzania rero ukuntu imiceri igitandukanye, ati hari imiceri igura 20 muri Tanzania urangura kuri 22, ati hari urangura ahera kuri 18 aza kuri 22 agera kuri 25 agera ku muceri w'ibihumbi 32. Ati umuceri w'ibihumbi 32 muri Tanzania, ati ni wa muceri mwiza ubyibushye munini urambuye utagira n'akantu k'agasate na kamwe. Umuceri sinzi ko wigeze ugera mu Rwanda, kuko aho ahantu henshi nagiye ubwo urumva uwo ngo niwo Tanzania nimero ahubwo ya mbere, hano yitwaga Tanzania nimero ya mbere, urumva ko ari nk'iyo bazanaga ya 18. Akenshi buriya ntabwo banzaga imiceri ya 22 cyangwa se urumva bari bamaze imyaka myinshi bayizana, kame wizanaga iyo miceri ya 22 yagenda akahita awugurisha ibihumbi 35 cyangwa se 36, niko akenshi yabaga iri kugura 36, 35 cyangwa se byaba byagenze neza 33, ariko hagati ya 33 na 36 niho yakagombye yagabagire. None wavuye hagati ya 33 na 36, uwo muceri ukaba uri kugura ibihumbi 50 ubu ngubu, nabwo urumva ko umuntu uri kugura iyo miceri rero twavugaga hagati ya 33, 36 bikaba biri kugura 50. Nyine urumva ni umuntu nyine, ni bya bindi navuze, ni umuntu wabubitse, ni bya bindi ndabindi kuvuga nti uko ubuzima mu Rwanda bugenda bugira bugenda buzamuka, kandi ahanini narabivuze ubuzima mu Rwanda bugenda buzamurwa na leta nigenda igira uruhare mu kuzamura ubwo buzima, ibibazo bikagenda. Ubu se wambwira gute ukuntu ikintu niba kivuye ku bihumbi 33 kikagera ku bihumbi 50 deja hiyongereho ibihumbi 13 ibihumbi 17 ku mufuka umwe, urumva ayo mafaranga yiyongereye ku mushahara w'uwe mukozi, bya biri muvuga asinzi wigeze kumbwira ngo abanyerondo ngo barabongeje ngo ati ari mutwiyeze guhora bambwira ati njya mbona kuvuga ukavugira n'abanyerondo ati kuko ati kubera ko bahembwa dukeya niyo mpamvu birirwa biba abantu ati barabongeje. Niba barabongeje ibyo simbizi, ariko se niba barabongeje barabongeje, ariko buriya kubera ikiciro cy'ubuzima nacyo gihita kiyongera, nimwe bavuga ngo mwarimu ngo baramwongeje ngo bamukubiye ngo kabiri umushahara ngo bamukuye ku 50 bamugeza ku 100 ijana bagakuraho imisoro n'ibiki bakageza kuri 90 gutyo, ariko guhera mwarimu yakongezwa mumbwire ibicuruzwa ku isoko bimaze kwikuba inshuro zingahe, nyinshi cyane uko ibicuruzwa byikuba ntabwo ariko, kandi ibicuruzwa bikuba nanone bitewe n'imisoro igenda ibijyaho, imisoro igenda ibijyaho, ya misoro ntigaruka ngo ujye muri ba bari nayo ngo imishahara igenda iyongera. Ariko none aho ngo turi kuvuga ku bafite imishahara, reka twirebere ku bashomeri,
abakene buzuye mu iki gihugu babashomeri. Dukeneye reka kurwanya ubu bushomeri bukarangira. Nabonye ni Perezida Tshisekedi ngo imirimo niba ni miliyoni ngo zingahera. Sinzi imirimo ni imirimo myinshi cyane yavuze niba ari imirimo miliyoni nyinshi z'akazi bari gukereya. Ariko politiki hano mu Rwanda ni politiki yo kwihangira imirimo. Umurimo buryo wihangira muri cyagihe byagenze bite? Umurimo uwihangira muri cyagihe nawe ufite icyo uheraho. Politiki hano mu Rwanda yavuga ngo wihangira umurimo. Ariko mu by'ukuri abantu bari ku butegetsi harimo abantu bamaze imyaka 30 kuva FPL yafata ubutegetsi batavuga ngo bajye kwihangira imirimo, ariko ntibibujije ko hari imirimo n'ubundi baba bari mwaho kazi. Ariko akazi kakabafasha nabo guhanga ya mirimo yindi. Muri abenshi ntimuzasanga mu bikorwa byinshi ntibyagutangaza cyangwa se bagashyiramo. Ariko igitangaje umuntu yakagombye kuvuga ngo ihangira umurimo, nawe yari kuyoba umurimo yari arimo akavuga ati komaze gukoramo agatubutse ngiye natanze urugero. Icyo niyo kigenda kica Abanyarwanda. Rero dukeneye rero ikintu gihanga umurimo ko nyawo abakozi, kuko iyo tuvuga burya mu by'ukuri nibyo biravuga ngo ikizaba kuri kanaka kizaba kuri kanaka, ko nkumbi kizaba ku ntama gutyo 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 gutyo, ikizava hasi kizajya no hejuru, ibibazo bizagenda bibi bibazo ku iminsi izagendiza. None se umuceri nuzazamuka? Nuko nibyo njya nkunda kuvuga ni uyu munsi ubuzima mu Rwanda buragenda buhenda. None igiciro cy'inzu wenda ubukode burazamuka umunsi ku munsi bitewe no kubuzima bumeze, igiciro ku isoko kirazamuka bitewe no kubuzima bumeze, inuza igiciro cy'icya esanse kirazamuka bitewe n'uko ubuzima bumeze, ariko igiciro cy'amashuri kirazamuka ku ishuri ubu bitewe n'uko ubuzima bumeze. Kandi uko ubuzima uko abo bantu nubwo tuvuga tuti abantu bari mu nzego barakomeye, ariko njya nkunda kuvuga nti hari abantu mbona kunze. Niyo mpamvu uzumva ngo imari ya leta yarigishijwe abahawe ibi ngibi ntabwo babikoze barigishije amafaranga. Kubera iki? Kubera ko nabo ubuzima bugenda bubahinda. Buriya ni ukuvuga ngo ugiye ucunga umuntu ku wundi, ujya wumva uyu ushinzwe ngo kugenzura imari ya leta buri gihe aba agomba yanga komisiyo ibishinzwe, aho bakunda guhora bazana bariya bose ubona bagenda barya yereza ndonke n'ibiki byose. Kubera iki? Kubera ko bezozi bari limite, bakavuga bati kure kombura rovide turarya karuswa turanyereza ibi ngibi turagira gute. Buriya ugiye kubajonjora bose ahubwo ushobora gusanga abazima ari umwe ari bangahe, baba ari bake cyane cyangwa se ari na hafi ni ntabwo. Kuko kuri njye ndeba uko ubuzima bumeze, tuvuga nk'umuntu nk'umudepite uhembwa miliyoni imwe akeneye kujyana umwana we ahantu hameze hate? Azamuzana kuri EPA se? Azamuzana kuri ka Kigali se? Ntacyo azakuramo? Azamujyana ku ntwari se cyangwa Kimisagara? Urikada nta nubwo azamujyana Katabaro, hari ahantu azamujyana kugira ngo umwana we azabashe kugira ireme ry'uburezi rifatika. Abantu azajya uzasanga bari ha miliyoni bari ibihumbi magana atanu magana atandatu magana arindwi. Ngaho rero ibyo azakoresha mu rugo ari kurya n'ibiki aho nayo ntuzibaza. Gitifu w'umurenge ahembwa ngahe? Uw'akagari ahembwa ngahe? Bamutwara sibona abandi bose abo ngabo ntibahembwa. Aho niho nano ntuzagenda, kubera ko ubuzima bugenda buhenda mu mashuri, kubera ko ibigo bya leta byagombye, kera twajyaga dushakira ireme ry'uburezi mu bigo bya leta wajya muri prive, bati dore ngiye muri ndarumbije, ariko ubu ngubu ireme ry'uburezi riri mu bigo by'amaprive. Nihandi uzasanga abantu bose bari kurwana, uwo ni wa mwana ngo umwene ngofero uri hasi azajya muri bya handi batazahura n'ireme ry'uburezi nyaryo. Ari niyo turi kwibaza, niyo twavuze tuti twigeze duherwa kuvuga tuti amaherezo Tanzania biramutse bigenze gutya mu Rwanda twahura kandi uzabireba. Niba iki kibazo wenda niba ari iki ari abacuruzi numvise bavuga ngo ikibazo twagize abarangura muri Tanzania twahuye na competence y'abantu barangura mu Buhinde, ati kandi iriya miceri yo mu Buhinde ntabwo yujuje ubuziranenge. Bavuga bati urebye imiceri turangura muri Tanzania ntabwo wayigereranya n'imiceri turangura mu Buhinde, aho turaza kubyumva neza. Aho bavuga bati iyi miceri barangura mu Buhinde ni imiceri bahindura, ati ntabwo turagira, we aravuga ngo ntituragira mu iyo tekinoloji yo gukora ibyo ngibyo, ariko burya yarakamennyemo. None se uzafata umuceri uhinduremo igikoma, hari ngo ushyire nk'amaproduit chimique, produit chimique ngira ngo hano mu Rwanda ntekereza ko hari burya produit chimique izingizi ibi bintu byose tujyamenya hari ntiwanamenya. Niyo mpamvu ariyo kanseri iri kugenda yongera ku isi cyangwa se mu Rwanda ugasanga ibibazo biragenda biba byinshi cyane. Izo produit chimique zagombye kuba zifite uburyo umuntu aranarwara malaria ntazabimenye bitewe n'ibibazo biri mu Rwanda, ariko izo produit chimique consequences negatifu zazo ntabwo tuzabasha kuzaziporuta
kubera ko tudafite ubwo bushobozi. Abantu rero bagombye kure muturage no muri Tanzania yirangura umuceri. Akarangura umuceri tukamenywa nahinga umuceri tukawurangura tukawuzana hano yihingiye munuza ariko si nigo tuzava mu rugo uzarenga igihugu muturanye ngugiye kurahira mu Buhinde ibyo bintu bizava mu Buhinde bizagera mu Rwanda bimihagaze gute ujye guhahira muri Pakistan uciye Tanzania ibishangara bitwaye ngo bihinga imiceri mu Rwanda yo ntago ni kibazo ntigikemutse ngira ngo rero ibyo ngibyo ni ibibazo ese bijyagombye gukemuka byagombye gukemuka arabavuga bati umuhora wo hepfo bashobora kuzajya kumura ruguru wangu agakubera ko ngo ari uwakure nuba uko ibintu bigenda byicuma bijya kure niko ibiciro bizagenda bizamuka ariko ubuzima bugenda buba bubi none uzareka guhahira umuturanyi muturanye ufate imodoka kubitemwe essence uzagaruka gucururiza aho ngaho washyizeho ya essence yawe ibiciro bizamuka gutyo niyo kintu cyagombye abanyarwanda bagombye kumenya biragana hehe ibibazo by'u Rwanda ndetse tuvuga tuti byagombye ko bikemuka ntekereza ku Rwanda rubanye neza na Tanzania mu buryo bwiza ubu muceri w'umutanzania hagombye ko ese biri kuki mbo abahahirayo rero ngira ngo uko mubizi haba rubavu kuri Congo abantu bajya iriya mirenge igiye yegeranye Congo ubu yajyagayo n'irangamuntu nta bibazo na Tanzania rero hari abajyayo n'irangamuntu biba bihugu bigiye bituranye gutya abajyayo n'irangamuntu nta kibazo kuba iya mirenge igiye ituranye na Tanzania rero bari ibihugu byende bisa naho babyumvikanyeho hari aye araba twavuganye bavuga bati twajyaga tujya guhahira muri Tanzania ukazana nk'agaceri ko kurya tari ku ngo basigaye badushi araba bavuga bati badushiraho itariki niba ari isaha cyangwa se iyo matari itariki ni itariki runaka ngo tuzajya tujya guhahirayo ati mbega niho kutugenera icyo kurya burya uturanye n'umuntu ntago wakagombye kumugenda ngo uzajya kuyambe cyangwa kuyakabije cyangwa kuyagatanu ngo niho muzamujya guhaha ibyo kurya kandi muturanye nizo uzajya ku isoko kujya ku isoko kushonje ujya ku isoko uko bakubwiye baguhaye igihe ibyo ntago nabyo ntago ari byo bagombye gufungura imipaka niba ari ikibazo gihari kigakemuka hagati y'u Rwanda n'abaturanyi ese ubushize byari bimeze bita abacuruza ibi byose byaturutse hehe kuri ibi byose byahereye hehe ngira ngo twinjire mu kiganiro nubwo tuba twarabigarutse ubushize ariko twongere tubigaruke neza uko byari bimeze muri ibyo bihe aho byagiye bihera kuva umuceri uturutse ku mafaranga 130 tukawugeze kuri 150 uyu munsi nano tutanavuga ngo washize n'ameza ngahe wikubye hafi kabiri y'igiciro cyari kiriho imije abashomeri babonye akazi mu Rwanda hari ibibazo by'abacosore bari kwifatira initiative yo kujya kwiba bakafata imodoka bakagenda bakiyo bakambura abantu byabo noneho byaye niba bageze no gukoresha imodoka n'ibiki n'ibiki twavuga tuti mu Rwanda ikibazo cy'umuteka ikibazo cya insekirite kizatezwa n'ibibazo by'ubukene biri mu Rwanda cyane cyane mu rubyiruko Senegal bakemuye ibibazo kubera iki ni abantu b'abagabo buriya perezida wa Senegal ntabwo yirwo rwose yabonye abaturage bavuga bati ntitugushaka igendere kubera ibibazo bihari ubukene ubushomeri n'ibindi aribwiriza none opposition igiye kuyobora nibyo ngibyo nibyo babikeneye iwacu kugira ngo habeho reforme hari uzaza akazakora ibyiza ibirenze byakozwe mbese ugasanga abantu bose babaye satisfied buri FPR ivuze iti rwose turananiwe ikemera uko inaniwe wajyo nayo igasigaye icungiye ivuga iti ntimuraba burya hitabaho valance abantu bakavaranza akavuga bati dushyire mu duku dore FPR yari ku butegetsi byari bimeze gutya aba ngabo bigenze gutya aba ngabo bagiye hari igihe bazayirusha inshuro igihumbi ni MFU nayo igacunga ikavuga iti dore aho muri twe ari kubikora twabikora rero neza abaturage ni nk'uwo ahita bavuga bati koko burya mwari mudufite mwasubira mu matora ugasanga nibyo bintu bigenze neza aho kugira ngo bavuga ngo nta wundi wajyaho ngo kukiza atagiye igihugu kigeborwa n'umuntu umwe reka rero twinjire neza nanone mu kiganiro nyirizina nk'uko twabibabwiye turebe ese ibi bintu biragana byatangiye gute bigeze abacuruzi bo babivugagaho iki cyo gihe kugira ngo ibintu bigere aha ngaha Tanzania ndabona ibaye ikibazo iki kibazo cyose ahubwo hari bagenzi bacu bemba uruta umuceri uva mu Buhinde ngo wasura ariko twebwe tuzana umuceri wo muri East Africa uri egzanore rero kuko tuwucuruza ku giciro kiri hasi ngo ntibabona isoko rihagije nk'ibyo dufite niyo mpamvu twifuje aho kugira ngo dufatwe gutya
gutya niyo twasubirizwa mu musoro ariko twese tukagendera muri standard imwe nk'abacuruzi b'umuceri bose uzasome kumutuka wa sinodini bafata izi nshinga izi mugiga kuzitwaza nijoro kuna gafiya kuri mushoro z'umuntu bakabitera hari igikoma bagasohora kamwe kamwe bakazana utuzu tw'ibigo bagashyiramo urukundo niyo n'umuntu umeze nk'umubiriya ibyo byo birumvikana nawe mumanye si icyo muzi w'umwarimu ntabwo umuceri wari usanzwe ugura ibihumbi 18 niba uhuze ku isoko njyewe ngiye kugura umuceri nkahasanga uwa 20 niwo ngura kugeza uyu munsi wa none hari umuceri waguraga ibihumbi 26 uri kuri 35 uwa 18 uri kuri 25 ingaruka zo ni nyinshi ntabwo ari twe twenyine n'abaturage byabagizeho ingaruka n'ubu ubundi ku isoko hose ntupimye waba ari umunyarwanda waba ari umuhinde umuceri wo ku isoko hose ndumva nzi neza nizera neza ko udapimye umenya ibipimo ari twe byahereyeho muri make namwe mwawinjizaga ariko ntupimye cyane tuvuze ko abacuruzi bamennye ibanga ntabwo twaba tubeshye mwumve neza ibyo uwo mucuruzi avuze ati umuceri uva mu Buhinde ntabwo abanyarwanda buriya bari babizi ngo ni isondori cyangwa se uriya muceri mubi bafata bamara kuwufata bakawuhindura igikoma bakawusya bakawunyuza mu ruganda bagashyiramo za poroduwi barangiza bakagenda basohora umuceri basutsemo izindi poroduwi mu by'ukuri tuvugishije kuri wenda turebye ibyo ngibyo ntabwo babizi gufata igikoma cy'umuceri barangiza bakagenduramo umuceri kubera uruganda ni nko kurya ibintu by'ibipapuro cyangwa ibintu byakozwe muri purasitika hari simbizi ahubwo niba utujuje ubuziranenge uwo muceri uraramutse unanarebye abo bantu bari kurwanira ngende ikintu twakivuga bari abacuruzi ntibavuga bati haravuga bati twebwe ikibazo dufite tuhanganye na bariya bantu nuko hari umuceri waturutse mu Buhinde bari gushaka gucuruza ubungubu nibo bashaka ko turya mu Rwanda umuceri uko bagenda bagateka igikoma barangiza bakajya kuwucanga na poroduwi ngo tuze kurya bageze kuturundamo iyi poroduwi mu gihe abaturage bari kwikurira umuceri mu mirima yabo byose niba ari kutuza ubuziranenge kuri ngewe ngendebye ahubwo unanarebye unanashyize muri analyse uriya uyu muturage w'umucuruzi ibintu avuze ntabwo abanyarwanda benshi bari babizi uwo muceri ni nawo mubi cyane ahubwo kurusha n'uwo ngo bari kuzana niba ari ibituje ubuziranenge byose babihanagure bakunze bacu bakunze b'urugo rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda twongeye kubasuhuza aho muri hose mu Rwanda mwese mukomere cyane ndetse no hirya no hino ku isi mwese mukomere turacyaganira nyine kandi twishimira uburyo mukomeje gukora subscribe like ndetse na share mukomeze kandi mukushyiremo imbaraga kuvuga uburyo ruhoro baruhari kugira ngo rugere ahantu henshi cyangwa se ahantu hanini hanyuranye turacyaganira rero ku mizurungu 5 iri hano mu Rwanda hari twigeze kuvuga kuri iki kibazo cya leta yahagurutse iti rwose ariko intore zirasetse ziko abantu mu karere ka Rutsiro ni ukuvuga ngo kuri bo kumva ko hari kumva ko nta zazo riri kuvuga ngo umutekano ni wose nicyo kibazo ahangaha bari kuvuga ngo kumva ko nta sasu riri kuvuga mu gihugu ibyo ngibyo ngo ni umutekano ngo ibyo ngibyo ngo birahagije se ninde wababwiye yuko ni nka bya bindi umunyarwanda yaciye umugani mu kinyarwanda ngo isaso iba mu nda bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko burya igihe cyose mu nda hatameze neza utasinzira burya n'umutekano uba ahantu hose uba mu nda uba muri muba hehe hirya mbega umutekano gutekana ni ikintu kumva utekanye igihugu buri munsi urumva abantu bicanye abantu bagize gute abantu baburi irengero abantu hirya no hino hageze kubera kuri minisitiri ufite sekiritiri fu ntawe uzurira igipangu cyangwa aze kukugirira nabi cyangwa aze kugira gute urarinzwe ufite amafaranga urashyiraho uburinzi bugize ntabwo mushobora ariko buriya nkaba ariya iyo bari kuvuga kuri iyo ngira ngo ntabwo baba bari kwiyumvisha abaturage uko baba bari kubareba cyangwa se uko baba bababona umuturage asigara afite agahinda karemereye cyane agahinda ko mu rwego rwo hejuru
ubwo rakareba uburyo aradasinziriye ngo araririye imyaka uburyo aradasinziriye cyangwa atera imyaka kayi ehirandura bakayirandura cyangwa se akayitangurwa n'abajura icyo cyose igihugu kire do Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuba turisha kiriya gihugu kibaho umuntu bice kimwe kiri mu ntambara ariko hose ntabwo burya hari mu ntambara ariko hari uduce natu ariko wumva ko Kongo iravuga ati mu ntambara ariko hari niba bavuga bati kubera ko Kongo ari igihugu kinini wenda harahate ariko abaturage baho babaye mu munezero urenze uwo mu Rwanda ngewe bazi igihugu kiri mu ntambara burya no kumva ngo bavandimwe bagari mu ntambara ariko ubuzima bugakomeza umuntu uri ubuvuga amahoro ngo arahari ubuzima ni friki nta kibazo akumva ko ari uhangayitse cyangwa se wa mukababaro karenza k'abantu baba mu ntambara ni ukuvuga ngo twebwe dufite ikibazo cy'umutekano ahubwo kirenze icy'abantu bari mu kibazo cy'amasasu de icyo tujye tukemera hano ndagira ngo turaza kugendana neza niyo bintu biri kuvugwa hano nanone byakomeje kuvugwa kukigutahura abantu sahura mu nduru mu bucuruzi by'umuceri byateje impaka uri kubyumva iki kintu tugiye bano bacuruzi babise barusahurira mu nduru babise barusahurira mu nduru imyaka ibiri ishize bazana umuceri wa feke niko bavuze ko ari umuceri wa feke ati ni umuceri mubi ntiga bakirikana ko ari umuceri udakwiriye gukorerwa ku butaka bw'u Rwanda ariko igihe bawuzanaga wenda baci hari abacuruzi bumvise ko kamemu babyivugiye bati ikibazo dufite hari abantu bigererayo buriya ni ukuvuga ko nyine hari umuntu winjiye mu isoko cy'umuceri urenze bari abacuruzi aravuga ati hariya toka pare weye kuko abacuruzi ibyo bavuga ni ibyo ngiye ndeba bati twebwe bazanye umuceri ubu niba ari umutayirande niba ari umuki batuteye niba ari ibyondo niba ateye bica imiti cyangwa se usize vitamine niba ari amaverine kwa sinze ati ubumva rero nibyo abacuruzi bavuze hariya bati ibi bintu rero ikibazo gihari umuceri dusanzwe tuwucuruza ndetse banatakamba andi bati umuceri ugiye guhabwa inkoko ariko izo nkoko zihabwa uwo muceri izo nkoko zihabwa uwo muceri ni inkoko nk'abantu biga babaye nk'inkoko hari abantu muri gereza bajya bakunda kuvuga ngo inkoko bita inkoko abantu babaho nk'abatoragura nyine badafite ubagemurira n'akana na gatoya badafite ubitaho bariya babita inkoko kubera ko ari ukugenda batora utwo babonye gutyo nuko rero mu gihugu ntabwo babuze nabo barahari tujye twicara tumenye ko ubwo buzima ndetse ariko bakarengwa bati kubera ko dukize twebwe twariye twahaze tumere neza akagira ikintu no kuvuga ngo umuceri tuzawu nkoko bishatse kuvuga ko umuceri nta kibazo ufite kuko utakwica inkoko ariko uzahabwa inkoko kugira abanyarwanda baburye naravuze ngo niba barazanye karite ya nyuma ibyo byo nongere mbishimangire niba ntabwo nshyigikira ubusambo bw'abacuruzi biba ku munzani cyangwa zibike ujya kugura ibiro 50 ugazana 48 ugura ibiro 25 bakwereka ibiro 22 cyangwa 21 ukaba ari byo ujyanye ubwo bujura simbushyigikira umujura ugenda akazana umuceri mubi akawita karite ya mbere kandi ari karite ya nyuma nibyo bujura buri mu Rwanda mu matelefoni buri mu makompiyuta muri mu maki byose ugasanga iPhone yagombye igurira muri Amerika amadolari 100 bazanye ikifangari cya haya Dubai bari kukigurisha kurusha uruganda rwo muri Amerika rufite telefoni za original ntibenge nibaza kubera icyo batagenda ngo bajye ku ruganda nyaruganda ubwo bakaza kurangurira hano Dubai cyangwa se hehe nk'uko se Rwanda yo ngo iguruka igenda yagiye isize ipakira ibintu bizima cyangwa se igize gute ariko abacuruza abo ni bande se kuyorera amafaranga mu ibaze ahubwo ikintu ushobora kugura ntikimare n'iminsi ingahe twikomereze rero hano mu nda y'ingoma bati reka tubatonore pe bigaragara ko iyi dosiye yaba abacuruzi b'umuceri irenze kuko bo babitekereza nubwo bari gutakamba basaba imbabazi ariko nabo babanze birebe wenda wenda urwego barimo se cyangwa se ki ariko nanone bikanakubitiraho nuko niba kuba wakoresha umuceri wo muri Tanzania
ariko umuntu akagutwara isoko wende nkuko babivuga bati kibazo ni isoko nabana afite umujeri uturuka iyo ngiye mu bihugu bya Thailand niba Thailand nyori kure bindi migabane ngombira ukuri umujeri mu bindi migabane usize mu baturanye ugomba ko ari muzima guteye produit ari produit hari ndayiko miti kuki utahura barusarura nkundi uri umucuruzi bimujeri byateje impaka impaka zikomeje yo kuba zose ku muceri wafatiwe wafatiriwe kubera ko utujuje ibipimo byateganyijwe mu gihe ategerejwe icyemezo cya nyuma niba uzasubizwa muri Tanzania ugashakirwa irindi soko cyangwa niba uzemererwa gucuruzwa bisanzwe ku isoko ry'u Rwanda ibaze bakuye muri icyo numvise cyakoze bavuga nuko numvise abantu bamwihisa niba ari byo bati bariya bafite y'uruganda muri Tanzania yatariko ibintu arimo utuntu twinshi arimo amaguru icya mbere njyewe ngaruka hano cyane nanone mvuga ntaramanuka ku inkuru hari tugaruka ku kibazo cya diplomasi umubano hagati y'u Rwanda na Tanzania kuko burya uko byagenda kose tujye tubyemera haba icyo bita ibi nibyo najyaga numva FPR bavuga icyo bita kugerageza appetite bavugiraga ku bayobozi bakora amakosa ngo turakomeza tukagerageza umuntu ikonone ya rubanda ugakomeza ukagerageza appetite kubera iki kubera kubona nyine ko uri kumwiyumvamo na biriya rero byari kubangira ngo Tanzania n'u Rwanda mu minsi ishize byasaga naho byari bimeranye neza ntabwo wakwambura umuntu isoko cyangwa wamburiye isoko rye umuntu uzi ko mubanye neza burya wagerageza reka mbabwire ibikwangari nabivuze nongere mbisubiramo biza no mu Rwanda ni byinshi cyane abaturage rero bo hasi ibyo babahahiramo cyangwa se ibyo bahahatse ibiki ubuse ifu y'imyumbati ipimirwa hehe icyo kigo kishinzwe ubuziranenge ntihari ibiti twumva ngo yageze ku isoko ngo ive ku isoko ngo iri kwangiza kandi yarahageze ntabwo ibyo ngibyo wagize gute ni byinshi cyane tugenda tubona uzarebe maji yirwa zerera n'ibiki byose ahandi wumva ngo iyo bigiye kurangira barabimena cyangwa ariko uzaye ndio dusanga ari inganda za paritse za bayabazungu zaye mu mujyi ziri kuvuga ziti muduhere ibyangahe kandi ahandi babitanga mu kinywera nuko rero bavuga ko muri mata 2023 niwo guverinoma y'u Rwanda yakuyeho umusoro ku nyongeragaciro bita TVA ku ifu y'ibigori n'umuceri inashyiraho ibiciro ntarengwa byayo na hamwe n'iby'ibirayi nyuma rero yuko ibiciro byari bikomeje gutumbagira ku isoko hirya no hino turaza kumva icyo abanyarwanda babivugaho kuri ibi urumva yakuyeho ibiciro na ku imisoro kuri TVA ntawamenya ariko n'ubundi ntabwo umuceri wabuze kugumya kuhenda kuko burya njyewe ndeba ikintu bita guhenda kw'ibicuruzwa cyangwa se ubuzima nshingiye ku muturage wo hasi ntabwo njyewe ndebera ku bukungu BNR itanga BNR reba ubukungu ishingiye ku bakire ifite ariko twebwe turebera ubukungu dushingiye ku bakene ingano yabo abagomba kuzamuka naho zariya niba tuvuga nka BNR ishobora kubona uko yujuje amamiliyari n'amamiliyaridi aturutse ku muntu umwe cyangwa se urugo rumwe cyangwa se babiri kubera ko ibona mu mabanki yuzuye amafaranga ngaho ageze gute hari abantu gunye abandi babakamuye ariko BNR ntabwo ikishinzwe n'ifaranga ntabwo izajya kureba cyangwa se izo statistike zirareba ziti hariya turi kubona amafaranga angahe ariko twebwe turareba noneho tukareba abaturage nyirizina bite byabo babayeho bati ubukungu bafite ni ubuhe barirwa barwana n'ibisambo ntibasinzira abaturage baricana baribana ibintu byinshi cyane bekwa noneho rero bakavuga yuko ni icyemezo rero cyagize cyaziye igihe kuko ngo ikigo kigishinzwe ibarurishamibare iyo bita NIICR cyaherukaga gutangaza ko ibiciro mu mijyi byiyongereye 13.3% bitewe ahanini n'ibiciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byiyongereyeho 41.3% mu mujyi mu cyaro byiyongeraho 72%
mu miji byiyongere ariko mu cyaro ho birarenza kandi ariho hataba amafaranga niho kintu nanone uzibaza ese ibiciro by'ibinyobwa babikobye ziriya nshuro kubera iki kandi abanyarwanda bakeneye kunywa ariko ni na cyake ndemitangarukaho icyo bita monopole monopole gufata ikintu kikaba kiyoborwa n'umuntu umwe niyandi uzagenda ugasanga mwagiye mubyumva insina barazitemagura ati muhinga insina zo kurya z'inyamunyo niyandi uzagenda bati ntimuhinge amasaka kugira ngo mutazakora ikigage mukanywa niyandi bazajya bati nimukora iki ngiki mwicuruza ikigage bakakimena ibintu nk'ibyo ngibyo kubera iki kubera ko hari inganda zigomba gukora bya bindi zamara gukora bya bindi zikabona uburyo zibicuruza aho zaza gucuruzaho zaza gucuruzaho primusi cyangwa se inzoga za burayirwa zizi ko yongera ikigage cyangwa urwagwa rwiza cyane ariko igihe utazaba urufite kubera inyota yaza kubera gukenera icyo kunywa uzagenda ujye kubagurira nubagurira bunguke ariko w'amafaranga bagiye mu gihe wari kubikora bya bindi ukanagurisha n'abatabashije guhinga burera ibibazo birahari barandura amasaka baragira gute ibijumba nabyemerera noneho rero hano ati gusoma icyo bita guverinoma yashyizeho ibiciro ntarengwa by'umuceri ngira ngo iyo bakivuga ko abana mu nda y'ingoma komiseri wa gasutamo mu kigo cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority mwumva neza Fersier asobanura ko ubusanzwe umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba ufatwa nk'igihugu kimwe mu byerekeye za gasutamo ni ukuvuga ko ibicuruzwa bikenewe muri kimwe mu gihugu biwugize twavuga nk'uyu muceri aya mahirwe yahise abikuraho amahoro ya gasutamo ya 45% by'agaciro kabyo hasigara umusoro ku nyongera gaciro wa TVA wa 18%. Hano rero rumva East Africa yakuyeho imisoro burya abantu bari bashyize igorora ariko ubundi ntabwo tubuze umuceri kuba uhenda umuceri urahenda ugera mu 1,000,000 kuvuga ngo umucuru umuntu ashobora kwirirwa ahinga nyakabyiza umugabo w'inkorokoro agataha adacyuye ikiro cy'umuceri ariko si ikiro cy'umuceri cyo si n'umugabo arahinga agahingira ibiro bibiri by'ibijumba bibiri by'ibijumba abitwara bitwaye gutya numvise wa mwana nongere mbashimira abantu bamufashije bakamurihira avuga ati ni bacu barahinga bakajya guhinga bagahingira ibijumba bakadusatasura badusatura tukanywa amazi yabyo ya mwana yari yakererewe kujya kwiga yararize ngira ngo mwaramwumvise ariko arabagira neza bamugira neza muteye inkunga ati kintu cyo kwiga none umwana ari kwiga nabyo narabibashimiye nimwe tubikesha uyu musore rero nanone nawo waje kuvaho maze abacuruzi babyuririraho batangira kwinjiza mu Rwanda umuceri ukomoka mu karere by'umwihariko muri Tanzania mu buryo budasanzwe ni ikibazo none se reka nibaze hano umuceri ikibazo cyawe yuko umuceri ari umuceri mubi ibyo bintu byabagaho batareba nibwo tushyiraho igiciro cy'umuceri wajya kugura ushyira igiciro cy'umuceri cyakagunga wajya kujya umucuruzi akubwira ngo kinda leta yabikubwiye ijye kuguha isi iyo leta yabitangaje ubwo butegetsi bwabitangaje niba ukora suivi ubwo wumva ko icyo bwari bumaze ari igice mubibonye nyuma y'imyaka ingahe abaturage barakamuwe nabyo mumenye yuko n'abacuruzi bakoze amakosa namwe mufite ayo makosa mwarebereye ibyo mwemeje ahubwo ni twe tuvuga yuko mushobora kuba mwarumvikanye n'abacuruzi bakadukamura mufitanye inyungu zishingiye ku bucuruzi bwanyu nimba neza rufirise kuri televiziyo Rwanda yagize ati byatumye dutangiza kwibaza impamvu yabyo ese kuki wiyongera cyane ese hariya ubusanzwe barawufite uhagije bawukura hehe bawurangura kuri bande ariko tunahera ku buziranenge bwo twakiriye twahereye ku makuru tureba umunsi ku munsi ajyanye n'ingano y'ibicuruzwa byinjira mu gihugu mu rwego rusanzwe rwo kugenzura imikoreshereze imibare rero igaragaza ko hafashwe amakamyo 26 ajya gupimishwa ikigo gishinzwe kugenzura ibiribwa n'imiti icyo bita Rwanda FDA cyerekana ko imodoka 3 arizo zujuje ibipimo by'umuceri byasabwaga
hano ni munda y'ingoma turi gusoma niba ari kinyuranye n'icyo ngiki commentaire yawe irakenewe turaza no kureba icy'abanyarwanda bavuga kuri iki kintu ariko nubwo bavuga muri amakuru ya 20 nangahe kirango mwumvise maka abakenisi bagiye yenore yo ku Rwanda Revenue bati siko bavuga ko ari amakamyo niba ari ijana ahubwo nandi kuki muyitayo ngayo none n'umuteriro wazanywe n'ibigo 14 uhwanye na toni 720 utujuje ubuziranenge twari umuceri utari urimo amabuye turye umuceri urura hari umuceri twaguze twebwe turawumena pe urura niba ngo aratutse ngo muri Thailand umuceri ujya gusa n'umuhondo kwa gutyo twaraguze dusangurarura cyo miseri yose iba yaraciye mu icyo kigo urura n'umubirizi nako bambu mubirizi burya ntagurura ikosa ryabaye rero iryande ubundi mbere yo gutumiza ikintu mu mahanga hasabwa icyemezo cyo bita important essence niba ari ibikoresho by'ikoranabuhanga gitangwa na RURA byaba ari ibiribwa n'imiti hagasabwa uruhushya rutangwa na Rwanda FDA tugarutse kuri wa muceri mbere yo kuwutumiza mu mahanga umuceri umucuruzi agaragaza ingano azinzira cyangwa se najiriza n'ibiciro cyawo niba ari nimero ya mbere ya kabiri cyangwa se ya gatatu turi kureba uko ibintu bimeze hano mpagaze kuri kote ebyiri ikote ya mbere yavuga ngo niba abacuruzi barahenze abaturage nkana bakazana umuceri baranguye kuri makeya bakawugurisha nka karite ya mbere babwira abaturage ko ari karite ya mbere iryo ni ikosa ryagombye kuba ryaranakurikiranwe guhera kera ndetse n'ubuyobozi bufitemo uruhare niyo bataragabanuye ibiciro nk'uko babiteganyaga ibyo ngibyo umucuruzi yaribye na leta nayo iramurebera abategetsi baramurebera icyo ngicyo ni icya mbere ikindi cya kabiri umuceri niba warageze mu gihugu kuvuga ngo nujuje ubuziranenge keretse niba uriye wapfa bagabanurira ibiciro aho kugira ngo bahombye abacuruzi bakene ye ntabwo nitaye kuri komantere z'umuntu wari wese ngo n'ubundi bari abacuruzi ngo bande batanga gute bagira gutoya ngiye kindeba n'umunyarwanda muri rusange burya umuntu wari wese ejo yahinduka cyangwa se akira gute nubwo nta musanzu wahimbera kuri cyangwa ikiba ujyana muri FPL ariko ngiye cyo ndeba n'umunyarwanda muri rusange kuko aba bose mureba akira imbera kuri igihe tuzaba dufite ubutegetsi ntabwo tuzaba tuzirukana abanyarwanda rwose bazaba ari abacu niyo tugomba kubigisha uko bagomba gukora kandi ibintu bikagenda neza muri wa mucyo ibyo bakora byose ni ibyo ngibyo ariko ntibyari bituvuga ngo intore ziradutuka rero tukazivugira ziratwica zikagira gute zikatuhohotera n'ibiki n'ibindi ejo tukavuga iyo bibagenze gutya ariko ikibazo kiba gihari aho ngaho nuko burya iyo mutaragirwaho ntabwo murebera abandi baba abacuruzi bose muri kureba bari kuvuga bari kuvuga ngo turi mu gihombo twarenganye dusanzwe tubikora bariya n'abacuruzi bakomeye iyo babonaga bahagi bahomba baravuga bati reka reka cyabahagise kiriya hari umucuruzi wacu wari umugabo wo ku Gisagara ngo ahere muri za 40 na za 100 yicuriza umuceri awutonora niba arasekuraga mu isekuru agira agira uruganda rutoya yavuze ukuntu bamuhombesheje bamubwiye ngo yiba ku ruganda baza bakamunya bamugira iyo bamugira ni ukuvuga ngo ishyamba riri mu bucuruzi hano mu Rwanda wacuruza inyanya bakwirukanke wicuruza ugire gute uriya mucuruzi wo ku Gisagara yavuze agahinda bamaze kumusenyesha uruganda rwe ati ku ruganda rufite ubuziranenge n'iki ashakishije amasoko azajya agira ibi byose abishyize ku murongo badangije kuko yagujije banki n'amafaranga ye yamaze yemvestijije mbere amaze gushya yose bati reka reka ibyo ngibyo baramushenesheje mwana bonye haji covid uko byamugendekeye kugeza ubwo nawe agiye burundu avuye mu nzira umuntu wari ufite amamiliyari asigara yigira amafaranga yaba rero ucuruzi rero nibyo njya mbabwira ngo twebwe turaza tukarureva akarengane kari mu gihugu n'ibibazo bigiye biri mu gihugu kandi biremereye bibangamiye uwo ari we wese biza tuyireba tugaceceka ariko byajya kubagira bose ngo mutubabare bitusongera ibintu nk'ibyo ngibyo mirimo yariraga akariwe umugore wa kigusaba wagize ngo saa uzamurusha amafaranga muri mwebwe barwigara mwaba ati baradusenyera n'icyo mwese mugize mutya burya mbabwire isi ntabwo izasenywa n'ikibi ahubwo izasenywa n'abarebera icyo kibi ntibavuge
kimwicara mukagira gutya aho mukara muvuga ngo kwirwana uko byabyo bizabaroje te nuko ravuga ko bisere mwumva neza rirati uko byagenda byagenze ahangaha nuko umuntu yavugaga ngo ngiyewe nzazana umuceri mwiza ku giciro cya mbere wajya kugenzura ugasanga niba yaravuze umuceri ufite incenga zitarenga 5% ugasanga yazanye ufite izirenga 50%. Urumva ko rero hagombaga kuba igenzura kugira ngo ubwo buziranenge bwagenwe kumbahirizwe. Umuceri umaze imyaka 2 turya meza gutyo. Ibyo byari ujya mu muceri kugura umuceri ugasanga umuceri ukagira ngo wagiye mu imungu. Imungu ukagira ngo umuceri ni ifu. Ikinga gusa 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 gusa. Zina narenze 50%, niba bavaho 50% ukageza na 80%. Ari mubi. Ibyo ni ikosa rya leta kuko baciye mw'ibyo bigo bisinze gucunga ubuziranenge ntawe waba bazanye panya umuceri uraza ukanyura kuri gasuta mu gacahe ukagera mu baturage. Ibyo ni ikosa rya bashinzwe ibyo by'ubuziranenge. Umuyobozi ushinzwe itumizwa mu mahanga ry'ibiribwa n'imiti mu Rwanda Tawubari Habiyaremye yasobanuye ko basanze ibipimo abacuruzi bagiye bagaragaza mu mapuro bidahuye n'umuceri bazanye. Yakomeje ati rero twarebye ibyo bipimo bivuga ku kuko harimo no kureba niba umuntu awuriye ashobora kugira ikibazo. Icyo nshaka kuvuga ni uko nta bibazo by'ubuzima birimo waribwa. Icyo ni cya mbere, aha niho tugomba gushyira akabazo. Tawubari ati nta bibazo by'ubuzima ku wawurya, wawurya nta kibazo, ariko ngo mu w'inkoko rero umuceri natanga icyemezo. Ndetse niyo bari abacuruzi barakoze ubu fantome muri ibyo bintu byose, nabanza nkareba bari bashinzwe iryo genzura guhera icyo gihe by'abaturage. Icyo ni icya mbere. Nkongera nkareba nti uyu muceri wageze mu gihugu nta munyarwanda uri bwice waranguwe gutya uracuruzwa gutya e pointre, ariko abantu bakwirwa bazana ibintu byo kwa. Icyo rero icyo gihe rero hafashwe icyemezo cyo ko umuceri wahita usubizwa aho waturutse kuko abawinjiza mu gihugu babeshye ku bipimo basabwe na Rwanda FDA akaba wakwangizwa abacuruzi bakirengagiza ibiciro cyangwa bakabushakira isoko ahandi riberanye n'ubuziranenge bwabo. Bavuze ko abantu aho ni nk'uko ariko aha niho rero hibazwa niba utakoreshwa n'inganda zitunganya ibiryo by'amatungo cyangwa ugakoreshwa mu zindi nganda ziwukenera. Kahibaze inganda zitunganya ibiryo by'amatungo kandi uburyo utapfa. Habiyaremye ati rero aho numva twagombye guhera hambere ni uko wa muntu wawuzanye aramutse awusubije akagurandwa akabona umuceri nyawo nibyo byaba byiza kuko we kuko kuri make bivuze ko ari guhomba. Abacuruzi ari bavuga ati ni igihombo cyase bigenza gutya kwa. Noneho abacuruzi rero bazanye umuceri mubi nkana. Nibo abacuruzi rero bari mu kazi bari bazi ko basabwa kwinjiza mu gihugu nimero ya mbere y'umuceri utuye muri Tanzania. Mu nama bagenye na Rwanda Revenue Authority kuwa 14 Werurwe bemeye ko baranguraga ku bantu batizewe banasaba imbabazi. Witwa Rokarango yagize ati turangura n'abantu bari ku rwego rwo hasi ndetse nta buryo bwo gupima ireme ry'umuceri. Nyiraremezo Beatrice we mu modoka zafashwe harimo ikamyo ze ebyiri zari zitwaye umuceri ufite agaciro ka 80.83 million. Uyu mugore ati bitewe n'uko na laboratwari dufite aho turangurira twebwe twapimishaga amaso turiba tukabona umuceri mwiza bijyanye n'ibiciro birimo muri uwo muceri, twe rero tukawushyira muri nimero ya mbere ufite ibice byinshi tukawushyira muri nimero ya kabiri, ariko nta bice byinshi byo nabyo kwira muri nimero ya kabiri ari ibice bikabije. Buriya se umuceri wo muri Rugarama sinabonaga no gusekwa ukubitana n'isekuru
sinabonaga abantu bose kuzahise mwisekuru bagira gute none rero ahamya ko nta nganda bakorana nazo muri Tanzania zishobora gutunganya umuceri kugira ngo uze uri mu bipimo bikeneye umukenewe mu gihugu none rero ikindi rero bakavuga yuko yakomeje ati ikintu tugura n'abaturage ntabwo tugurira mu nganda abaturage baraza bagatonora umiceri mu nganda ntoya bakayungurura n'inganda zabo ntoya hanyuma umuceri ugahabwa nimero bitewe n'uko babireba nuko rero natwe tubireba n'amaso bitewe n'uko nta laboratwari zihari nyine nuko nkuko muri Tanzania barangura umuceri n'ibintu byine n'abaturage ni nkuko wajya ujya kurangura ibigori cyangwa se ukajya kurangura ibijumba hehe nawe ujya kubipima nta laboratwari kuko umuceri ni igihingwa cya buri wese none ni kimwe rero n'akagabo haruna avuga ko afitemo toni 105 zari mu makamyo atatu atirira ibi bintu mu tubabarire ubutaha bo ni igikuru cyere kuko iyo hari ababisamiye hejuru ikibazo kigiye bavuga rero mu ndengo bavuga ko twatarutse rimwe mu ndengo bavuga ko kuki hari ababisamiye hejuru ikibazo kikijya hanze hari abagisamiye hejuru ku bw'inyungu zabo bamwe bagitwara uko kitari hari na bamwe rero barenze imbibi bavuga ko bishoboka ko wenda ari ingaruka z'umwuka mubi hagati y'u Rwanda na Tanzania kuko icyo gihugu cyohereje ingabo muri LDC mu butumwa bwo guhangana n'umutwe wa M23 nyamara umubano hagati y'ibihugu byombi ni nta makemwa yizere ko bizagumya kuba nta makemwa ejo ntituzumve ejo muri mu Burundi ni nta makemwa muri Kongo ni nta makemwa Uganda n'abagi bo nta makemwa reka dutegereze turi ko ari nta makemwa koko reka dukomeze twiyumvire baravuga ati nta bibazo bihariye mu bano ni nta makemwa hari abisabye hejuru kwa gutyo none abaturage rero nabo bakomeje gutanga ibitekerezo kuri iki kibazo bamwe bati umuceri nurekurwe ubuziranenge bw'umuceri bureberwa ku isahani hari n'abacuruzi bavuga ko umuceri watangiye kubura ku isoko cyangwa ugahenda nubwo atari ko komiseri wungirije abibona ati imodoka zifite umuceri rero ufite ikibazo ni 23 ntabwo arizo zatuma haba ikibazo cy'umuceri mu gihugu ndatekereza ko hagomba kuba hari abacuruzi bamwe bashaka kubyitwaza bashaka ngo gushyira abandi ku gitutu ngo mupfe kuturekura nta kibazo sinzi aho byaturutse ariko hari bene abo bashobora no kubigira urwitwazo ko kuvuga ngo turireho tuzamura bariho nyine bazamura ibiciro hari rero umuceri mwinshi uturuka ngo muri Tanzania udafite ikibazo urahari ni naho umuceri mwinshi winjira mu gihugu uturuka hari uturuka mu Buhinde udafite ikibazo hari uturuka muri Pakistani aho hantu hatatu niho haturuka umuceri ku kigero cya 80% hano niko bavuga by'umuceri winjira mu Rwanda hari n'uhingwa mu gihugu naho urahari ni iki kiraro kiri bukurikire tujye bigikurikira giteganyirwa muri abacuruzi umwe mu baturage bazi neza iby'ubuhinzi bw'umuceri muri Tanzania avuga ko uyu muceri udakwiye gusubizwayo kuko bizwi neza ko nta wawakira cyane ko uba waraguzwe mu bacuruzi bato batakwirengera iki gihombo urumva ko nyine ibyaje tuvuga byo mu Rwanda abantu bimwe by'itekinike rega burya itekinika niba iri mu bakuru igomba no kugera mu bato nuko yagize ati rero kubera ko nta ngaruka ufite ku muryi aba bacuruzi babahane umucuruzi yumve ko muri za nyungu ze hari abandi bantu abangamiye hari n'abasaba ko uyu muceri wahabwa igiciro runaka bikajyana n'ireme ryawo ari gukenerwa kwinjira ku isoko komiseri w'umugwaneza yari yavuze ko iki kibazo kiri kuganirwaho n'inzego zitandukanye kugira ngo harebwe uwanzura cyangwa se umwanzuro cyafatirwa icyakora ikimaze kumenyekana n'uko aba bacuruzi bazahanwa yagize ati rero itegeko rya gasutamo mbo ni birebire ariko reka
duhine turangize yavuze ko abacuruzi rero basabwe gusubiza umuceri aho bawukuye okay reka no kandeye reka n'ndarize yakomeje agira itegeko rya kasutamo kwararara tukomeze iburasirazuba riteganya ko Afrika y'iburasirazuba uwabeshye nimenyesha kanisha mu buryo ubwo aribwo bwose ibyo yazanye ntabivuze uko bi akabivuga ukundi ahanishwa amadolari ashobora kuba yagera ku 10,000 urumva ko ari ka miliyoni zikabakaba 13 kumenyekanisha rimwe bivuze ko ahangaha niba ifuso yarayimenyekanishije mu rupapuro rumwe dushobora kumuhanisha kuba twageza ku madolari 10,000 kuko yabeshye mu imenyekanisha ni icyaha rero ashobora kuba yanakurikiranwaho mu rukiko urumva ko bishobora kubabyarira iso kubabyarira ibindi hano rero rubazanye amakamyo n'urumva ko ari kumuca amadolari 400,000 nakwibona 40,000 aherezo rero uzasanga amadolari 40,000 n'uburyo bazaba bakirimo yavuze ko abacuruzi rero basabwe gusubiza umuceri aho bawukuye kuko babeshye ku bipimo basabwe na Rwanda noneho cyangwa bakabishakira isoko riberanye n'ubuziranenge bwabyo ati ariko niba habaye gutabaza niho navuga nti abantu bareba niba hari ingamba zishoboka ariko ibyo bamaze kubimenyeshwa ibyo rero ngira ngo ni byavugiwe hanyine mu ndani mu nda y'ingoma ndabona aribo bari bagize ariko ubona ku ikibazo cy'abari abacuruzi FPR yajyaga yirebera abantu muri zayo n'ibiki byose ikavuga iti simpame yuko ari ugukunda abanyarwanda cyangwa se ari ubuziranenge kuko bashaka kuko ibingibi byo bisanzwe bizi ubuzima tubayemo dusanga tubizi ntabwo abantu bicwa n'inzara ngo bazicwa n'umuceri nk'ubiya cyangwa se wakurandurira imyaka cyangwa se wabaga rero waba ubayeho muri buriya buzima bumeze kuriya bwose iyo tuzi umunyarwanda abaho guhangayikijwe ngo nuko ngo umuceri ngo byagenze kuriya oya birabyongera ngo ntago si ukwita ku banyarwanda siko mbibona ahubwo n'ibindi bibazo wenda nabo nk'uko babivuze wasanga ese abanyarwanda baravuga iki inkotanyi n'ubuzima ati umuceri wavuye ku mafaranga 400,000 ugera ku 200,000 none muraza kuvuga ubusa muteza ibibazo abaturage ku bushake bwanyu FDA yavuze ko umuceri nta kibazo ufite ko ntacyo wagira umuntu uriye ariko Rwanda Revenue Authority ngo umuceri ntiwujuje ubuziranenge abantu basigaye bandika ngo ntiwujuje bo urumva icyo bavuga Rwanda Revenue rega biriya ntabwo ndeba Rwanda Revenue kuri kira kintu ikibazo hari ahantu kiri kirike pa Rwanda Revenue zirikoresha hari abavuga bati umuceri muwihoreje nka kwa kuri mujya mwumva giti umuturage yarengereye undi udarengera undi bati ngo utegereje kana ko zaza ku cyaba bakanaka nabari hari ijambo rimwe gusa ryaturuka ahantu bikazo bigahita bikemuka noneho rero byafite ntambure bagumye aravuga ati aho inzovu zirwaniye hababara ibyatsi kandi ntihari mubure uhitanwa n'uyu muceri atawuriye nsaba umukiza jerobajeandi namwe mwisubize kuzwe teoje aravuga ati nimutuzanire agafuka tukagura 10,000 tujye tuwirira Fabie Mushinzimana aravuga ati nubwa mbere numvise ubuziranenge busabwa ku bintu bihingwa ku butaka mu butaka nta prosesisi y'inganda cyangwa produit chimique yongewemo ubuziranenge uwo muceri usabwa ni ubwoko ki hashyirweho iyihe miti yakangiza ubuzima yakwangiza ubuzima bw'umuntu ni kumva ngo nyine burya yumva commentaire za analyse z'abantu nyine bari benshi umuceri zo nyine waravuye mu butaka niko kwavuga ngo ndashaka ibijumba byuzuje ubuziranenge imyumbati yuzuje ubuziranenge kizima no kuzi kwitarura cyangwa se utinaguze ngoro ni maryohe ni iyi ngiyi hariya ibijumba ntibyaboze nuko none Simbi Brahim aravuga ati niba utujuje ubuziranenge niba usubize aho waturutse niyo senga Jose aravuga ati kuvuga ngo umuntu azatera imbere ari mu Rwanda byo wapi ntiwakira usongwa Nzayisenga Jean aravuga ati uko biri kose hari ikibyihishe inyuma kandi abacuruzi n'abaturage nitwe tubigenderamo Alexi
se wabeza aravuga ati hari igihe Tanzania nayo ikabya ubuse ntumura ry'umuceri cyangwa ibishyimbo mugasangamo amabuye abayagezemo ate baba bashakira ubwinshi mu byica aya reka ku icyo kintu ntabwo ari Tanzania ngo ni mu Rwanda aregisiwe none muzajya kugura ibishyimbo za Nyabugo cyangwa se handi hose biba bishyimbo iyo uguze nibura nk'ibiro 20 ntabwo uzabura nko nk'ikiro n'inusu cy'umuceri kinanye ngo cy'umuceri cy'amabuye cyangwa se bibiri basuka nabyo muzajya kureba ubuziranenge bwaho niba mureba mu biryo muzajya mu magereza amagereza bazana nka toni y'ibishyimbo bagashyiramo wenda nk'ibiro 100 by'amabuye amenyo yarahungutse y'abantu ibyo niho tubiheruka niba byarakemutse mwarakoze ariko tuheruka byo biba Hakizimana wa David aravuga ati ikibazo twe abaturage turimo kubirenganira mu muceri wahenze ku isoko Tony Abraham Mbumbura avuga ati teni need made in Rwanda muvunye dodo aravuga ati bihombye abantu amafaranga angana gutyo bihombye amafaranga angana gutyo ahubwo wenda wasubiza kuzana nyuma yaha yazabigengera imfura mukungwa rera Miela Josiane avuga ati bawuduwe tuwiriye buriya bo barakunamye niba ari ugukunama Vincento rero bita Vincento baravisha ariko imbyino bijya bincanga ariko ibyino bijya bincanga Rwema Mani yena aravuga ati wawumpa nka wirira nyindi uravuga ati se bajya kumena twese dushaka umuferi twanawubuze niyo ngabo rero Trophy aravuga ati harya ngo ni inshenga cyangwa wameze barya ngo ni injenga cyangwa bameze imvi nuko rero ngira ngo hano hari uwo bita ngoro kante cheris aravuga ati aho inzovu zirwaniye ibyatsi nibyo bihababarira twebwe abaturage nyine nitwe twagowe naho minisiteri n'abandi nkawe ntacyo bibabwiye mwariye mwahembwe imisoro y'abaturage bo gacandaga Antoine avuga ati ubwo ikibazo cyo kirahari mutanga amakuru neza ariko mujye mutanga n'umuti irabizi pati aravuga ati cyo ntabwo ari ikibazo mwakagombye kwibazaho mbere rwose abaturage bishwe n'inzara urajya kubabwira ibyo ntabwo twabyumva kuko inzara iracyari nyinshi cyane aravuga ati abaturage twishwe n'inzara n'umuntu ataza kutuzana n'umuceri ngo yakumenere nkaba kuko nasoje ngo basubire muri Tanzania leta izabugure kuri make bubahe babuke mwana wari wabitanije Nshimiyimana Cita Celestino aravuga ati mbega Singapore mbere y'Imana ya Theodore aravuga ati iyo ni imitekerereze y'ababibona gutyo ejo bundi sinumvise ngo bazafungura undi mupaka ok reka badufungira aha ngaha kuri iyi minota mikeya izindi komantere tuzakomezanya ubutaha tubashimira uburyo mukomeje kudukurikira kandi kuri iyo mukomeje kubana namwe ese gukora subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu ibyo ni ibya mbere kuduhamagara ibitekerezo amakuru ufite cyangwa se ibindi byose dushobora kuganira niba ushaka ko tunaguha ijambo hamagara ku kamenyetso ko guteranya 257 143 144 ni MTN yacu ni MTN WhatsApp ni MTN Mobile Money ni ibiki byose uzashaka uzabisanga kwiyo batwandikira ugatubaza uti bimeze bite Imana ibarinde Lord Silva mwizera ba Perezida Peace imbere kuri Kigali mu Rwanda kigana nangaruka mugire ibihe byiza cyane.